Twaganiriye, bamwe muri twebwe bayazi cyangwa se bayabayemo, abandi bato bagirwa, kuko umuryango utibuka urazima. Naho bamwe bitwaza ko ari nk'iturufu u Rwanda rukoresha, ntabwo ari iturufu, nibyo. Abazize uko baremwe, ko ari Abatutsi hano barenga 5000. Rero ntabwo ari filime irimo, ni ukwiyubaka. Uyu munsi umwihariko ndaza kugaruka ku bintu bibiri. Icya mbere wa Rayon yavuzemo, twebwe nka federasiyo cyangwa se umupira w'amaguru muri rusange tugomba kugenderamo kugira ngo twubake igihugu cyacu. Indangagaciro iri mu rurimi rw'Icyongereza yitwa "unity and social transformation" niyo nshaka kwibandaho cyane kugira ngo tujyane ibyo byo tubifitiye, reka mbyite uburenganzira bwo kudakumira gusa, ariko no gutuma bihagarara burundu, naho byatugejeje ku bibi tutazibagirwa. Tuzakomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo bitazongera ukundi, ko na jenoside izongera kuba hano muri iki gihugu. Kugira ngo itaba, nuko twese tubyumva ko, ariko usebya ko mutabigira ibanga, ariko ni umuntu ugomba kuva muri sosiyete yacu cyangwa se akigishwa, akamenya ibibi byabyo. Icya kabiri, iterambere riratureba. Naho twibuka abacu, ntabwo duheranwa n'agahinda, turiyubaka. Hari abenshi muvuga bumva umuntu yasigaye wenyine mu muryango, ariko uyu munsi akaba afite uwundi muryango, abana yego badafite ba nyirasenge, badafite basogokuru, ariko bafite sosiyete nyarwanda. Twibuka, ariko cyane cyane twigira, nk'uko insanganyamatsiko y'umwaka bivuga, twiyubaka ndetse no kwigira nk'Abanyarwanda, tuzirikana abazize jenoside n'imiryango yabo. Ni igihe kitoroshe, aho ubona buri mwaka hari inshuti yanjye ijya imbwira rimwe wagira ngo jenoside yongeye kuba, kuko hari ibyo abantu babitse mu mutima, yabisohora ukumva nk'aho byabaye ejo, kandi imyaka irimo kugenda iba myinshi. Buri muntu agira igihe cye cyo kongera kwiyubaka. Ni urugendo tugomba gufasha bamwe muri twebwe, ndetse na sosiyete nyarwanda ikabiramo uruhare rukomeye. Ndasoza rero nongera kwihanganisha kandi nshimira cyane Rayon Sport, abayobozi ndetse n'abakunzi bayo. Iyi ni inshingano zacu kuri twese, ariko kugira ngo bihuze hamwe, baze bakore igikorwa cyo gukina, ariko ndetse bibuke ko aho tugiye ni mu karere kabereyemo jenoside, dufatanye n'ako karere twibuka. Niyo mpamvu nongere gushimira umukuru meya wa Rubavu kuba yatwemereye nka umuryango wa football kuza kwibukira hano, ariko kuko turimo kwiyubaka, mu kanya tugiye kwiyubaka stade. Ngira ngo ni signe ya mbere iyo ubona abantu gushyira hamwe. Turakina cyangwa se Rayon irakina na Rutsiro, ejo APR yarakinye na Etincelle. Ibyo byose bigaragaza ko igihugu kirimo kwishyira hamwe. Yego, hari abatsindwa, hari n'abatsinda, ariko no gutsindwa ntibitera kugira abanzi. Iyo ni football, ni fair play bavuze. Uyu munsi umukino ujya kuba mu kanya, ubwo turifuriza amahirwe amakipe yombi, ubwo urusha undi aratsinda, ariko ibyo byose ntabwo bituma tuba abanzi, ariko bituma dushyira hamwe, twiyubaka, ndetse tunateza umupira wacu imbere. Nyakubahwa meya, mwakoze kandi kutwakira, kandi soza mvuga ati. Twibuke twiyubaka. Murakoze. Bafana namwe barokotse jenoside turi kumwe, turabashimiye ko mwaje kwifatanya natwe. Turashimira by'umwihariko umuryango wa Rayon Sport wahisemo kuza kwibukira aha ngaha ku rwibutso rwa Komine Rouge kugira ngo wifatanya natwe kunamira abavandimwe bacu baruhukiye muri uru rwibutso, ndetse tubasubize n'icyubahiro batswe n'ingoma mbi. Wo kwibuka twiyubaka. Murakoze. Kwa Perezida wa FERWAFA, ba nyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano, nyakubahwa Perezida w'umuryango wa Rayon Sport. Nuko yahisemo, kuko habaye impaka, bashaka amazina menshi, nuko bayise Rayon Sport, imirasire y'izuba. Ubwo yari 65 ndetse ntabwo bari kugarura ya maregure, amasata cyangwa agasoro. Umuzungu niwe washakishije izina, arareba ati: "Dukurikije ibihe tuvuyemo, izina rigomba kuza uko hariho igihu." Nta FERWAFA yabagaho. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ubundi risa nkaho ryatangiye muri 72. Amarushanwa yabaye muri 75, iyo ya mbere yabaye ahuje amakipe ari atandatu. Icyo gihe Rayon Sport iragitwara. Muri 76 baza gushyiraho igikombe cyitwaga icy'igihugu, ariko icyo gihe bacyitirira Habyarimana, nabyo iragitwara. Noneho muri 78 nibwo FERWAFA cyangwa se ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ryiyandikishije. Noneho Rayon Sport rero yaje gukomera, itwara igikombe muri 79, ndetse iba ikipe ya mbere mu Rwanda ibikoze, itwaye igikombe cy'igihugu. Rero Rayon Sport bavuze ko yavukiye i Nyanza. Andi makipe icyo gihe yari ariho akenshi yabaga ashingiye ku nzego z'ubuyobozi, ariko Rayon Sport yo ntabwo yari ishingiye yaba ku karere, yaba kuri institution y'igihugu, yari ikipe. Rwego rwo gukomeza kwibuka twiyubaka, bamwe mu barokotse jenoside yakorewe Abatutsi, turabizi ko ubuzima ntibworoshye, guhangana n'ingaruka za jenoside bisaba kuba ufite ubuzima, uba ufite repubulika, yuko Abanyarwanda mu muco wabo korozanya mu rwego rwo kwiyubaka no kubaka ubuzima. Niyo mpamvu hano inka kera babyitaga amaparade, niba bitarahindutse ubu ni.